Yeah, King Song, Amazing Records. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho negera. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho negera. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Reka sinkeneye kwicara mu mufuka wanjye, ndi vide. Mera mu gitondo kugeza nimugoroba miga ubukaro. Uzambaze ku mihanda niho migira inkoni nkobe. Twandi kumwe n'abarukara batugize ibigoryi kuko guhiga noti, ariko niducika kime turakomeje. Kora kora korera igifu, kazi ni kazi mu gihugu cyacu. Abadakunda umurimo dukora tubakubitira mu gafuka. Bazawusuzugura se bawukureho, bazawusuzugura se bagutungira urugo, bazawusuzugura se uwawuhanze yaribeshye. Barabashuka, barabashuka. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Hey, ninkubwira ko ngukunda ujye wemera. Naturutse i Nyamasheke nzaguhiga ubukaro hano i Kigali. Nta kindi nashakaga uretse ikidutunga. Niziritse umukanda, imyuga ndakora, ubukarani, ubuye, curuza mitiyu ndetse n'ubunyobwa, ndoda inkweto. Problème gani? Umuti warakozwe ku ifungo, ndi hatari numbarire mu bejo. Nakoze akazi kose meni mfite umufungo. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Uhore wumve byarangiye, King Sam ari kubikora wana. Yeah, King Song, Amazing Records. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Kuva nkiri muto kugera ubu ngubu, ku mihanda niho migira. Ushatse unyita nyiri kazi kosa. Reka sinkeneye kwicara. Reka dodo. Karame mabuja. Mbwira ngo nawubwira. Ushaka icyayi ntabwo kibazo. Mabuja do, maze gukubura, maze nuko tujya nazindukiye mu mirimo myinshi, ntabwo ndagiteka. Ubwo urumva ko ari akazi kenshi ku buryo aya masaha tutaranywa icyayi njyewe na bosi wawe. Imirimo ariko se mabuja, ko nawe undenganya koko? Ubu ngubu reba imirimo nazindukiye. Niba mushaka kunywa icyayi, munywe amazi, niyo nateguye ku meza. Ariko abakozi b'iki gihe shaho, iryo vuze vuze ufite uzashira ariko byose. Kuko uri iki se? Uri iki se? Nyakaboja, nyakaboja se, nyakaboja wabirisha njyewe wabindisha umukozi utazi ugiye kumubona none aho ngaho. Sawa. Inkweto ko ntazibona zihanaguye ziri hehe? Mba nari ngiye kurangiza, ariko nari ngiye kuzirangiza, wigira ikibazo. Ahubwo se ko nabonye nta cyayi mwateguye, ndajya ku kazi nta cyayi nyweye? We ntabwo ubizi rero iby'uriya mu kadogo hano. Yantutse aranyandagaza, arambwira ngo icyayi ntitekere. Simbizi nyine icyo turi bukore. Ako kamenyero yagakuye hera? Yewe, nawe umwibarize, nturi bosi we se? Umukozi asigaye ateragurana na chéri wanjye amagambo. Umva, wenda we yakubaha, wenda asuzugura kubera ndi uwo mugore, uze kumuvugisha nawe. Ibyo ntabwo mbyumva, nta nubwo bishoboka. Utabyumvisha, wari uri mu cyuma, yantutse aranyandagaza. Kadogo! Karame, boss. Uri hehe sha ko nakubona? Ntabwo uri kumbona se? Urambaza iki? Ndi hano. Oh my days, mama. Ariko sha, ibintu wigize muri ino minsi ni ibiki? Wese uri cyangwa? My brother, that's what I meant. And I really meant what I'm Ufite saying. ikihe kibazo? Ya kibazo, niba ubona nasaze unjyane kwa muganga. Ariko ibintu wigize muri ino minsi ni ibikira? Urambaza iki se? Oh, bigomba gusubirwamo. Vayo hano. Ntabwo nje none. Ako wambwa, umva, ngwino hano. Imbwa ya nyoko se uri guhamya? Ampaye Jesus umukozi is none Lord. harananiranye ngo Ntabwo nzavuga ibyo uvuga n'utabivuga ugiye. Oh, ngwino hano nkubwire. Wamututse. Akazi wagahaze, tukwirukane. Mujiyano, you will move out. Ushaka kunyirukana, urumva wagakiraho k'imbwa. What? Niba ushaka kunyirukana, banza umpe amafaranga yanjye. Ari njyewe nawe, imbwa ninde shaka? Ni wowe. Funke. Eh, birashoboka. Bidashoboka se, urumva ni ikihe kigoye muri ibyo ngibyo? Ariko sha, ibintu wigize muri iyi minsi koko ntabwo ndi kubyumva. Umugore wanjye wamututse, wamwandagaje, wamugize iki? Yaje gutuki abanyamagambo man, banza umpe amafaranga yanjye. Kado, koko gatuka umugabo wanjye ngo ni imbwa? Ubwo se n'abakubise mwembi? My daughter, that's what I Mubanze meant. munyishyure amezi 6 yanjye mu ndimo. Niyo mpamvu muhora mwimuka, mwimuka, mwimuka. Si twe dutuye muri etaje? Umukozi wa mbere yaramwirukanye, agenda atamwishyuye. None reba ahantu twaje gutura kubera iki? Mutishyura amafaranga y'inzu z'abandi. None nanjye mungeretse yo gutanyishyura amezi 6 mbaye. Reba, si uko nanjye mvuye mu cyaro wamukirewe, ubwo rwose muri kwita ngo ni agakire. I'm supposed to hear of this. Bashaka do itware neza, nimugoroba amafaranga yawe mbona uzinga imyenda utaha. Nta hahise, ahubwo ko mu kanya ngiye gutsindira umuntu. You will move out of this house. Iki? Yabaye ahubwo nta Ninde uri butsindire? Umugore wawe. Umutsindira mu Ahubwo bigeze? wowe niwe ugiye gusohoka, njye ngasigara mu rugo rwawe. Birashoboka? Bidashoboka se? Cyangwa mujya mungambanira ntahari? Umva man, gabanya amagambo. Tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ari wawe. Ayé mi, tèmi bá mi. Ntabwo uzanyishyura. Mwaretse kugwa. Umva nkubwize ukuri, ntabwo nibaza impamvu umukozi asigaye asuzugura bingana gutya. Ahubwo nibagiye gukumira ya ndobo yuzuye inkari muba mwanyayemo. Ariko harya shaka, ikibazo Jesus ufite is ni iki? Lord. Ikibazo mfite ni gutampembye. Urahita Kugeza aho umena boss wawe amazi. Gabanya amagambo nawe, uhita uziba aho ngaho, ndi gusobanura n'umugabo wawe. Ibi bintu ntabwo bishoboka. Bidashoboka se? Birasubirwamo. Ndaguhemba, ariko uhita ufate uzinga imyenda yawe, uhita utaha. You will move out of this house. Nanjye singivuyeho. Icyemezo bwoko ki? Don't care where you want to move to. Utsindira n'umugore wawe. Umugore wanjye? Iki? None n'umuterangaje. Utsindira umugore wanjye? Umukozi. Iyi mpano namukoreye urazizi? Inkwano waba waramukoye isurumbi. Ariko abakozi b'imbwa barabwira ko nakoresheje benshi, ariko uyu warahana. W'imbwa, w'imbwa, w'imbwa utikontorora. Ku buryo ugeze naho utsindira umugore wanjye njyewe? Namutsindira njye se? Urabona ntari iboga? Ntabwo bishoboka. Rero uri mu mandazi Ko wowe. mutangiye kunkiniraho kweri? Ntabwo nibaza. Ubonye ibyo bagukorera? Ntabwo nibaza impamvu umukozi Ntabwo amena umugabo amazi. wakirwanaho barakumena. Ntabwo bishoboka. Byose ntabwo byakunda. Ndayamenyeho none ndamaze niba nyabaho. Ayé mi, tèmi bá mi. Ariko agaruka kukureba. Sawa, reka tugerageze kuntanga umuhanga. Ngaho nimube mugiye. Jesus is Lord. Urumva nayanjye tu. Yeah, King Tom, Amazing Records. Ariko mwabuja, uriya simutsindiye neza ra? Uriya mugabo wawe simusohoye neza neza? Uri kwikinagura, uransindisha, urasetsa cyo koza. Ndagutsindiye. Ndagutsindiye neza. Uzi ko banakubonaga nkamira amaritiro nka 500, ariko rero umutima uhise utuza, utuyemo neza. Ni ukuvuga ngo isuporo ufite iramukavuye muri Nyine make. Si ukwera se washatse umugabo w'umukene? Ubwo se wowe uri umukire? Ntari umukire, uzi imitungo mfite? Ahubwo tujye mu nzu. Ubu noneho ugiye guhita uma ibyangombwa by'ubutaka. Byose mpite. Urenze, umva, kora hano.